kaje nanone kuri Bash Drive TV. Bino ngaye muze mumenyereye twageze igano tandukanye. Kumwe nanjye tokote uyimo. Gira nti gira ubuzima. Kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byinsho byacu byiza kandi nkomeje gushima abantu mwese mukomeza kwara natwe. Abantu mukora share yawe, mukora subscribe, abantu mukora like mu gihe ikigisho kibashije kubanyura rwose by'umwihariko nanone abantu tubaza ibibazo n'ukuri rwose ni inkunga ikomeye muba mwiha kandi natwe bamuduha kugira ngo tukomeze ubushakashatsi. Reka nkomeze nanone gushima abantu mukomeza gutinyuka mu kungisha inama. Hari abantu benshi bari mu bibazo by'umwihariko abari mu ngo, abantu mbese barifite ibibazo bijyanye mbese no n'amabanga y'urugo cyangwa se no mu rugo muri rusange. Harimo abari kumpamagara banyisha inama kandi ni ukuri rwose. Ndabizi neza yuko ikintu cyose iyo uzi neza yuko muri wowe ikintu wifuza cya mbere ari ukubaka, igihe kiragera ukubaka neza. Kandi nanone niyo unanizwa n'umuntu muri kumwe, buriya si kimwe n'uko ari wowe wafite iya mbere mu kumunaniza. Hari igihe umuntu akunaniza ariko bitewe n'uko ugenda ubyitwaramo akagira akabona yuko arimo gukosa akabireka, cyangwa se atanabireka burundu akakwereka yuko gahunda yawe nawe idashoboka akaba yakurekura. Ubwo rero ni ngombwa ariko dukomeza gusangira ibi byiza. Hari abagabo bamaze iminsi bambaza ikibazo kijyanye no kutarangiza. Reka tuvuge ku bagabo batarangiza. Ese buriya biterwa n'iki? Ni ikibazo nacyo. Buriya ikintu cyose gikozwe mu mabanga y'uko kidasanzwe kiba ari ikibazo. Kiba ari ikibazo gishobora gukemuka vuba uriye ibiryo, cyangwa se ikibazo kibasha gukemuka ari uko wagiye kwa muganga. Uyu munsi turaje turebe impamvu zituma umugabo atarangiza. Turarebera hamwe impamvu zigera kuri 11. Wowe niba ufite icyo kibazo cyo kutarangiza cyangwa se utanarangiza vuba, urebe yuko muri bino bintu bigiye kuvuga 11 nta kintu kirimo. Noneho rero umenye n'igisubizo ndi butangaho nyuma y'ikigisho kugira ngo umenye icyo gukora. Tugiye kwifashisha igitangazamakuru cya passeportsante.net ndetse n'ikintu cya journaldefame.fr niho nabashe gukura aya makuru. Kubera iki umugabo ananirwa kurangiza? Buriya hari ubwoko bubiri bw'abagabo mu bijyanye no kutarangiza nyine. Hari umugabo utajya urangiza cyangwa se utarangiza vuba kuva yatangira gukora ibijyanye n'amabanga y'urugo, mbese bikamunanira buri gihe. Hakaba noneho abagabo n'abatwita n'abantu bafite anejakulasiyon primere, niba abantu kuva yatekereza gukora amabanga y'urugo atigeze arangiza na rimwe, cyangwa se niba agize n'umugisha akanarangiza agatinda cyane hafi ndetse no mu minota 25. Kandi icyo gihe nyine umupartenere wiwe cyangwa bari kumwe aba yarangiwe, ndetse kenshi niyo unatinda atangira kumagara kuko nawe ukora kuri serivo yiwe ubwonko bwiwe, mbese kuva guwe nayo no bugatuma bwa bushyuhe yari afite buvaho agatangira akumagara, ubwo bere bugashiraho. Dufite n'abandi bantu bari bafite ibihe byiza mu mabanga y'urugo bagasoza igihe babishakiye, mbese igihe cyiza nyine bagakora amabanga y'urugo neza, ariko igihe kikaza kugera ugasanga nanone birabananiye biranga ntabwo barangiza. Hari ubwo rero iki kibazo ni ikibazo gikomeye cyane. Niba warigeze kurangiza none ukubuka utarangiza urumva ko nyine ni ibintu bidasanzwe, ni ngombwa rero ko ubasha kubiha agaciro. Ubu rero muri bano bagabo batarangiza nanone hari abatarangije nani byishimo namba bigeze bagira, ariko hari n'abandi bagira ku byishimo bya nyuma aho kugira ngo babone ari amatemba buzi yasohotse ariyo twita sperme, ntagire ikintu babona. Abo nabo tuzabavugaho kuko nabo babaho. Ubushakashatsi bwakozwe mu 2003 byagaragaje neza yuko nibura 5% by'abagabo bakoreye ubushakashatsi bamaze ukwezi kose batarangiza. Ubundi bushakashatsi bwakozwe mu 2007 bwo bugaragara neza yuko 20% nibura bashoboraga kurangiza ari uko bageze ku 25%. Ese ibyo bintu biba biterwa n'iki? Hari abatarangiza rwose namba nani byishimo bagize. Dore impamvu rero zituma ubasha kuba utarangiza.
umenye neza yuko ari ikibazo ugomba gushakira igisubizo kandi mu maguru mashyashya. Nongere mbisubiremo buriya, nubwo abantu benshi bajya basa nk'aho bavuga ukuntu urugo rutarimo amabanga y'urugo ni hafi ya ntarwo. Kuko buriya umugore aba yaravuye iwabo, niba ari ukurya niba ari ukuryama, iwabo yararyaga yaranaryamaga yaranambaraga. Iyo aje rero gushaka we mugabo, igikorwa ntikigende neza, urabyumva neza yuko urwo rugo rutangira rubihanyine. Ni kimwe n'umugabo nawe wifuza gukora amabanga y'urugo, umugore akamubera ibanga. Ikintu umugore atandukaniye n'abashiki be na mama we n'abandi nshuti bakorana, ni uko ubasha gukemura ikibazo ubwo batari mu mukemurire. Nubwo hari igihe byanga noneho rero wawe yabona umunaniye akajya kwihegeka ku ruhande, ariko ni wowe uba wabinabiteye nyine. Niyo mpamvu rero inshuti zanjye iki kintu mugomba kukitondera. Impamvu nyamukuru rero zishobora gutuma utarangiza, iya mbere kuba warabazwe prostate uburyo bwose icyo warwayeho cyose ukarwara prostate bakakubaga, yaba ari prostate yabyimbye cyangwa se ari ntoya barakubaze kugira ngo bagukemure, nabyo biri mu bintu byatuma utarangiza. Ikintu cya kabiri, ukunda kunywa imiti myinshi cyane mu ndwara izo arizo zose, ukanywa imiti uhora mu miti, imiti nayo iragenda ikajya gute igafunga imbaraga z'umutima wohereza amaraso kugira ngo agere mu nkono y'ibyishimo. Ni ngombwa ko icyo kintu mugiha agaciro. Imiti munywa imeze gute? Hari abantu bakunda gukoresha imiti barwaye wenda indwara za depression, umunaniro ufatiye mu bwonko, bagahita bihutira bakanywa imiti, abarwaye umutwe bakanywa imiti, indwara iyo ari yose ituma uhita unywa imiti. Ni ikibazo gikomeye cyane cyatuma utarangiza. Ikindi nanone abantu bakunda kunywa imiti y'umutima. Abantu barwaye umutima hypertension bagakunda guhora ku miti, abo nabo bagira ikibazo cyo kutarangiza. Abandi bantu noneho ngira ngo buri mugabo wese abiha agaciro, inzoga. Abagabo bakunda kunywa inzoga, nubwo akenshi bavuga ngo zitera akanyamuneza n'akanyamugabo, njya mbabwire neza yuko abagabo benshi uyu munsi tuvugana bafite ikibazo cy'amabanga y'urugo, abenshi ni abanywa inzoga. Inzoga rero zitangira zizi gukoresha, ariko igihe kikagera umubiri wawe ukagira resistance. Resistance ni ukuvuga ngo n'ubu ugikora uko ukora, none bwa bushake wagira gukora ko wanyweye bigera aho ngaho imitsi igapanuka, umutima wawe ugapanuka, ibintu byose bikagenda nabi. Nagira ngo rero abagabo munywa inzoga mutangire murebe icyigisho nigishije kintu byagufasha kugira ngo ureke n'inzoga. Ubwo rero inshuti zanjye kwinda bita kwivuza. Ikindi gikurikiyeho rero ni imyaka, aha ni ahantu wayicikira. Imyaka uko urushaho kugenda imyaka iba myinshi, by'umwihariko abagabo ufite imyaka kuva kuri 40 kuzamuka, amabanga yo kuri bo bigenda bimanuka, imbaraga zigenda zimanuka. Ariyo mpamvu mbona mbashishikariza ngo mukunde kurya, mukunde gufata ibiryo, by'umwihariko abatoya. Abakiri mu myaka bagifite imbaraga, nimwimenyereza kurya neza muzarinda musaza mugifite imbaraga, ariko nimurya nabi muzasaza bya bibazo byose bibatungure mu gihe muzaba murimo musaza. Ni ikibazo gikomeye cyane rero. Kugira ngo rero urangize vuba ufite imyaka myinshi, biragusaba yuko uba wagize ubushake bw'indengakamere cyane. Igikurikiyeho nanone ni imisokoro yo mu mugongo itagikora neza. Iyo imisokoro yo mu mugongo itagikora neza, ntabwo bigukundira yuko urangiza. Ikindi abarwayi ba diyabete nabo ntabwo iyo ufite isukari nyinshi mu maraso cyangwa se nta nayo, bivuze neza yuko kurangiza nabwo bigukugora. Gikurikiyeho abantu bakoze masturbation igihe kinini cyane, nabo igihe kiragera gusoza bikabananira, imitsi y'ubwonko, imitsi y'umubiri wose iba yarapanutse bikanga neza. Gikurikiyeho nanone guhangayika bikabije, uho ufite stress, ufite trauma, ibintu byinshi biguhangayikishije nabyo biba bihari, kandi bishobora kuba binakurimo utanabitekereza, biri inconscient, ntubashe kuba warangiza. Gikurikiyeho nanone gukunda kugira umujinya n'amahane. Abagabo mugira umujinya n'amahane, igihe kiragera rwose kurangiza ntibikunde. Ubwo rero byo mubitekerezeho cyane. Nanone ikindi kintu umugore ashobora gutuma utigirira icyizere, cyane cyane iyo ari wa mugore mu gihe cyo kurangiza akwereka neza yuko bimubangamiye kurimo kwanduza, icyo gihe cyose nacyo gituma utigira icyizere. Uko ubitekereje noneho muri mu mabanga y'urugo, ntiwongere kujya gute, ntubire kure ngo bize, ndetse n'ubushake bugenda bugabanuka iyo umugore ameze gutyo. Abadamu rero nabo bitonde, kuko nabo bari mu bintu bituma iki gikorwa kigenda neza cyangwa kigenda nabi.
ikindi kintu ni abagabo bararikira abandi bagabo ba homosexuel nabo umugabo ugunda kurarikira undi mugabo yakunda n'umugore ndabwo asoza kubera yuko atari we ashaka wambaye utise none igisubizo ni ikihe igisubizo cya mbere kuko nabwe mu kwinda biruta kwivuza birasaba kurya ibiryo buri munsi bibasha kugenda bikosora bikongera imbaraga ibiryo ntabwo ari binini urya rimwe kabiri gatatu ngo urakize ibiryo ni ibintu urya ubuzima bwawe bwose bikagenda bikukosora gahoro gahoro none ugasubira ku murongo ikindi na none ugomba kwita ku biryo bitunganya ubwonko bitunganya umutima ndetse n'igusubizamo mudu ikindi noneho rero nubona ko byanga kandi ko kukabona yuko na mpamvu nimwe waba ufite yatuma byanga ya kwa muganga babasha gukora amateste bagukoresha ibizami noneho barebe impamvu bitarimo kwemera ibi rero nibyo ndabasha kubona inshuti zanjye bituma umugabo atarangiza si ikigisho ku bagabo bafite iki kibazo n'abandi bafite amabanga ariko bayakora neza nabo hari igihe bigeraho bikaza ibi byose rero ni ukubyirinda rero kwirinda biruta kwivuza ugomba kurya neza ukivuza kuri makeya ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira cyangwa wabaza nyandikiye muri comments niba uri mushya kuri channel kora like kora subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gukora share kugira ngo ibyigisho bye ku bantu benshi byo byiciro kwa namwe kubona ngiye dofote uyu mugwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.